nyama nkubwira uwo warabyumvise sechiwi sechiwi we waramemukiye urwandiko se rwavuye he ko wa mugore twabyaranye kuri mwabyaranye yakwandikiye se utiki rero ashaka njye kuzana umwana bari kwa nyirakuru izo nkuru mba numva nashaka kuzumva mutwi yanjye Ujye kuzana umwana umuzane heze kandi se namuzana atari hano muri urugo rwa mpfumu icyo kintu urugo rwose umva si ukukubeshya deo icyo kintu na Paul twari twaragipfuye nari namubwiye rwose ko ntashobora kubyemera nawe yari afite umwana naramubwiye ko adashobora kumuzana mu rugo rero nawe Paul nawe afite umwana yabyaye handi aramufite Hamufite rwose ariko umva ndende namuhakane rwose yabyumvisha nabyakiriye kandi atazamugumishe mwa kwa bene wawe ari bagumye bambamurira rero wowe none nawe warantunguye sinari nzi ko namufite none ngo bashaka kumuzana cyo rwose oya ibyo ntabwo nabishobora sinabwo nabyihanganira ukomeza umubwiye yihangana rebe uko bigenza ntabwo amuzana umva kiri somere nindi ushobora kugira ngo ndi kukubeshye kiri somere Uyu munsi aho ariko we uyu munsi ngomba kujya kumufata ariko rwose kandi ko kuri uwo mugore ni umusazi ntagiye kumufata buraya hari ikintu kibi wajya kubona ukabona arakoze so njye rero rwose umbabarire sibyo njye kuzana uriya mwana none se wendure uretse ko nanjye wenda nagira nabyemera urabona nuzamupfumu we ari bwemere kuzana umwana ahangaha basi se mupfumu nanyemerera wowe uranyemerera mupfumu we mupfumu burya dufitanye amateka sinakubwiye amateka yanjye na mupfumu mupfumu nubwo aba nkora ibingibi ariko mupfumu twarabanye kandi nigeze kumukura ahantu habi ku buryo yagombaga no gufungwa ndamutabara amara igihe iwanjye wenyemerera ubyeyi ukwemerera ukazana umwana oya wenyemerera sibyo nanyemerera nawe unyemerera nzana umwana hano ndetse ubundi ubungu yari arihe umwana sinagusobanuriye se nyine ubungu uko avuga ngo ashaka kumuzana ubundi umwana yari arihe kwa mabukwe ndetse ubundi yagumyeyo yagumyeyo hanyuma ngo umugore ngo ashaka kujya hehe Shambabarira mbabarira okay naribye nge ndabizi mpfumu nabwo ari bwanjye nabyemera okay nabyemera ariko kandi harya sherina nakubye uko angana mba numva nashaka no kubimenya harega mba no angana ate subundi wa mugari afite imyaka 9 ah ndumva ari n'umusore ma harya ni umuhungu n'umukobwa urumva rero nabwo ni umuhungu nabwo azaturushye sibyo nyine dushobora no kujya tumutuma amazi ntabwo azatugora rwose rega burya umwana muto uri mu mwaka umwe amezi ntugora subizi se agomba kurerwa na nyina rero umva ntari bimupfumu nabikwemerera ubwo nyine uzamuzane urakoze ni ukwinda gushimisha urinda gushimiwe rega reka mubwire sheri umwana aba ari umuziranenge amakosa aba yarakozwe natwe ariko umwana aba ari umuziranenge cyangwa ntibisubire inyuma niba hari aha turutse ntabwo maze wenda nta ntibisubire inyuma ariko
Kwa gitinze kirajya wanje mu bapfumu umvase ni byiza kuba waganiriye hanga urabizi uriya mugore hari ibintu tutari kumvikana rero igihuje tujye twihereye tuganira atari kumva sibyo ha mugore wawe se nagomba nshaka ibintu byose abimenya wapi ngaho mugere urumva tugomba gukora uko dushoboye kose uru rubanza tukarutsinda siko bimeze twaburana turyamye
twaburana tugaramye nuko ububanze tugomba kurutsinda kandi nawe ukarufata nka hako rwawe siko bimeze ariko nanjye mugomba kubanza kuma na avance kuko nta mafaranga muramo ariko wowe reka nkubwire urabona uriya mupfumu mupfumu uramubona uzamubaze uburyo namuhembye nje kunkorera bisaba kwihangana urumva urumva neza kugeza ubu ngubu mupfumu aremera agafata amafaranga ye akayashora mu bintu byanjye kubera ko anyizeye ntasi ibyo byavanse utangiye n'ibiki wowe reka dutsinde ubundi nzaguhemba bishimishije none se uriya kugira ngo dufungishe Paul neza kandi tumudanangire tuzabashe no kujya mu rukiko tuburane nari nje kukureba kugira ngo tuvugane icya mbere kive mu nza dusigaye turi ku cya kabiri icya mbere yo duhere kuki icya mbere tugomba guhigura umujyi uzi uko wa mugore twamuha avance kandi ntabwo turamuhora umujyi ngo agende arushyire mu biro kwa Paul icyo nicyo cyari kinzanye kugira ngo tukirebe tugifatire umwanzuro kandi wihuse nibyo nababwiye Paul nabafungiye urumugi no kumuburanya indi mitungo bizoroha icyo ngibyo none se urumugi ruravahe hari ahantu se wabuze twakura se mupfumu ntarwo ajya agirarwa mupfumu mupfumu akora ibindi mupfumu ariko ibintu by'urumogi wapi kabisa umunsi rero nashenje ndi kukubwa iby'amafaranga ngo avanse ngo ibiki oya uretse se iby'amafaranga ariko n'ibiki ntukamvugiremo nange ntabwo ndi nyabingi uyu munsi ugomba kumpa amafaranga hari abantu benshi naburaniye bashinjwaga gucuruza urumogi kandi baratashye ntabwo bigeze babireka urampa amafaranga yo kujya kurugura rwinshi kuko dukeneye rwinshi ntabwo dukeneye ko ari akamwe bamwe urumva ko kugira ngo tuzavuge ko bazavuga ko yacuruzagura umugi nuko bazaba ari rwinshi urampa amafaranga nibyo nakubwiye ngo umunsi urampa amafaranga hanyuma njye nijye kurugura hanyuma mvuge n'uriya mugore nawe ndumuhe azarujyana kwa Paul kuko igihe kiri kugenda amafaranga bisaba amafaranga ngaheza ariko ibimenyetso ntabwo bisaba ibintu byinshi shaka nk'ibihumbi 50 umva ntabwo urumogi bisaba ibintu byinshi niyo bagufatana kamwe ntese ko gufunga ntese ko bazamushinja ko yarucuruzaga kanarunywa bazasanga kamwe ko kazaba ariko nkazaba ariko gucuruza tugomba kumushinja icyandenga kamere ntabwo tugomba kujya kujyana akantu kamwe zana amafaranga 50 50 na miliyoni 5 urumva ubihuriye he zana 50 njye nijye kurugura nduzandehereza uriya mugore urumva cyangwa ntibwira ko wajya kurugura bakanarugumva nta kibazo wowe uri buze kugaruka urumva hari amafaranga yanjye mupfumu afite araza kuyamanyaguye ariko reka mubwire ni ukuri dushyiremo imbaraga ariko uzi ko ukonza ahangaha buri munsi mba nkoresha amafaranga nyine nakubwiye ngo uru rubanza rufate nk'urwawe genda umwaka amafaranga menshi nze kuza umpayo kugura ibyo ngibyo umwe n'amafaranga ufate nk'urwe nose niba nshobora gufata nshobora gufata miliyoni 2 nkaziha mupfumu mu buryo bwo kumuhemba none wowe urumva naguhemba ngayo ayo ari yose nkeneye avance hari ikibazo avance nta kibazo ndaza kugaruka wowe uraza kugaruka uje gufata iki ibyo 50 urongeraho nanda ntabwo ndi butwara yonyine nkoresha amafaranga umunsi ku munsi aha wowe wowe injira ndi kuri ofisi injira nta wundi muntu uhari nta kibazo ntari ngwino bitese ibyiza umeze neza ndabona ukeye sasa rero narinje kugira ngo
turangize ya diru. Ako hano hari umutekano wizewe? Nta kibazo. Umutekano ni wose? Nze nkubwira ngo niwinjire nuko mbanze neza ko nta kibazo. Okay. Basasa reka mbahe ya mari nari nkuzaniye kugira ngo no gukora akazi neza. Setiwi wei warame mutiye narimbayo nuje numuryango wanje.